kwanumva ikinyarwanda namaze kubabwira mu kanya ko tugiye gutangira ibiganiro byose kinyarwanda aho tugiye kuganira nyine tugiye nyine gukomeza kuzamuka ya ngazi yacu igana ku bwiyunge nyakuri ubushize mu zuko twatangiye kuganira ku buryo abantu babona amoko n'uburyo bayibonamo n'uburyo bumva yagombye kubana twari twabonye ko hari abantu bafite ibitekerezo bitandukanye uyu munsi rero turimo nyine tuzamuka tureko twateye indi ntambwe nanone intambwe yo yerekeranye n'uburyo noneho abahanga babona ikibazo cy'amoko iwacu iyo mvuze abahanga ndavuga abashakashatsi cyangwa se nanjye mvuga ngo abiyitaho abashakashatsi cyangwa se n'abashakashatsi twe kubasuzugura kugira ngo turebe ukuntu bakibona turebe ndetse cyane cyane tunarebe uburyo ahubwo iyo urebye nabi udatekereje neza waza gusanga abo bahanga ahubwo bagiye kuzana ibindi bibazo bihutse byo kujya dufite mbere kuko usanga ahubwo bagira ngo bagaragaze rwose nako cyagera abahanga bavuga ahangaha byerekeye amateka ibyo utamateka usanga bagerageza ahubwo gusa nk'aho bagiye guhindura ibintu ugasanga bagiye gutuma ahubwo amateka bagiye kutuzanira kandi koko abantu bose barimo kubemera ko ari abahanga ubwo amateka bagiye kutuzanira ahubwo ni amateka agiye gutuma ibyo twarimo tuvuga ubushize by'uko ya moko twebwe ya politike cyangwa se mugenzi wacu witwa Aloyizi Musomesha yita ya politike ku mbyuko ya moko noneho baba bagiye kugaragaza noneho ko abanyapolitike bayakoresha bagira ngo nyine bitwihariye ibyiza by'igihugu ku mbyuko ahubwo baba bafite ukuri noneho ugasanga ikibazo kiba gikomeye cyane rero aho ngono iyo noneho n'abanyabahanga cyangwa se utabahanga byarekera mu mateka bagiye gukoresha ya mateka bakasinya ngo bayakayagurika wenda niko babyumva mu mitwe yabo ariko ugasanga bagiye gukoresha ubuhanga bazi ubuhanga bafite bagiye kubukoresha kugira ngo bateze imbere cyangwa se bashyigikire icyo umuntu uyu muntu yakwita icyo mugenzi umwe mu bakurikira undi muntu bavugaga ko amoko yo mu Rwanda asa nk'aho ari ikintu cyitwa cya ideoloji ya politiki mu by'ukuri aho usanga nyine kuva aho twatangiriye by'amateka yacu y'u Rwanda ya hafi yo dushobora kwibuka usanga ari abahutu bagenda bitwaza ubwoko bwabo kugira ngo baruko mu by'ukuri biko biri ibyiza by'igihugu abatutsi nabo ni uko abo twita abatutsi cyangwa se abiyumvaho ko ari abatutsi ko n'uburenganzira bwabo buri muntu afite kwiyumva uko n'uburenganzira bwa buri muntu ko afite kwiyumva uko yishwe ashaka niba rwose bumva ko uri umututsi ugasanga noneho bashaka kugira ngo nyine bagaragaze ko bafite ibyo twakwita uburenganzira cyangwa se ubuhuru bwo kugira ngo babe bakwikubira ibyiza by'igihugu kubera ko nyine ari abatutsi kubera ko ngo nk'umuntu turi burebere hamwe abantu babiri abanyamateka babiri dore tutagumye no kubatindaho cyane ariko tureba cyane cyane ibitekerezo reka rero ko mbanze nzane abatumirwa banjye dusange nyine dusangira runo rugendo nyine yo kuzamuka ino ngazi y'ubwiyunge nyakuri reka ndetse umunsi ndahera kure ngaruka hafi ndahera hakurya iriya mu Rwanda rwo muri Canada aho turi kumwe na mugenzi wacu Francois umunyabagisha namenyereye hano muzi ko twakoze ibiganiro byinshi cyane by'iki gitabo cye bwana Francois umunyabagisha hakurya yo mu Rwanda rwo muri Canada muraho mwiriwe mukomere se bahire we mukomere nawe Felicitika nawe mbona yuko gusohoza mukomere mukomere urabivuze rwose tumwe na Venuste nawe uraho wiriwe twitwa gusuhuje rwose twabyumvise rwose bwana Venuste nawe wiriwe neza uba uri hafi ntabwo uri kure cyane wiriwe neza nawe ndabashuhuje mwese mukomere nari mbivuze mukanya ntegereje umutumirwa wacu wundi uri muri Afurika ariko ambwiye mukanya ko ibikarito bikimuremereye ntagashoboye kuboneka muri kano kanya ndabunzeho turatubatatu twe tuganire kuri iyi ngingo turebere uyu munsi ndagira ngo turebere hamwe mu byo tugiye kuri uyu mwanya niba ari uko hari mu kanya nari ibiganiro mu Gifaransa hari interuro y'Igifaransa ikunda yanjye mu mutwe muri iyo minsi rwose ivuga iti les grands esprits parlent des idées, les esprits moyens parlent des événements, tandis que les petits esprits parlent des gens. Ni ukuvuga ngo iki kuvuga ko abantu bamurikiwe cyane rwose abantu babona bareba ibintu hejuru bareba kure cyane kurusha abandi cyangwa namurafasha kugira ngo tugire mu kinyarwanda ko nzi ko mu kinyarwanda
mu gihugu cyo cyanye kundusha bamwe eko abantu bareba kuri abantu bahumukiwe bahumukiye kurusha abandi bo bita cyane cyane kubitekerezo ibyo babishikaje ibitekerezo biri nyuma y'ibintu bwa kugira ngo turigire umuntu nawo rero abafite ibitekerezo nyine bicije hagati abone ibintu hagati bo bakita ku bintu byabaye noneho abareba ibyo hasi rero bakita ku bantu biravuga iki urugero nawo tugiye ko rungunda yero muri kano kanya no kuvuga ngo umuntu ubyukuri gira ngo amurikira abandi agomba kureba kureba igitekerezo dabo ntiyite ku byabaye no ntaga byitaho ahubwo ndi muherana urugero niba bavuze bati tuvuze igikomite cyane twamuvuga mu kanya mu gifaransa kintu kitwa genocide yabaye mu Rwanda muri 1994 les esprits ziri supérieurs nyine les esprits les grands esprits bo bareba ese niki cyatumye koko cyatumye mitwe mitwe y'abantu kigatuma umuntu afata umuhoro akajya gutema mugenzi we baturanye akamwica abandi abana hanye n'inka abana sangiye ari umuntu ufitiye rwose kintu cyatumye bihindura kujya mu mitwe y'abantu n'igiki les grands esprits bari ibyo ngibyo naho rero les esprits moyezo zikajya gutangira kuvuga reze evenoma yewe mu cyara kana byagenze gute abantu harapfuye byagenze gute buce bya byatiye ni byatumye bagatinda ngo baguze ngo byawe mu cyana kana naho rero les esprits no anyine bari ba hafi cyane badabadada bo bari abantu torekana kuri ya niwe wishakana abatutsi no bishaba abatutsi no bishaba hutu abahutu no bishaba tuzi gusa ugasanga ntago iyo ari ukureba abantu ari ukureba ibyabaye yego rajye ugomba kumenyekana kuko ukamenya ninde wishe nde ninde wakoze ikosa ninde wagiye gute byo ni ibintu ukomba kugeraho ariko ugomba kuzamuka ukareba ibintu byabaye mu cyana kane mu Rwanda rwacu ni amahano rwose kuko wareba ukuntu byagenda ariko cyane cyane ukajya kureba ikibitera ibyabaho undi wavuze ati aho kwita gitera iki kibimutera kuko uramutse wishe gitera haza abagitera abandi igihumbi utavanyeho ikibimutera les grands esprits rero bo bareba igitera ibintu ntabwo bareba igitera bara sinzi bambivuze neza rwose nshuti bavandimwe reka mbere kuri France ko byabagezaje numve ni iyo ntero y'igifaransa nzi ko igifaransa cyo mbukizi byose urakizibuza rwose neza urakizi umfashe na Venus yongera kunganira twumve nabivuze neza umuntu utangire tuganire yego iyo ntero ni nziza cyane ni igitekerezo cyiza abavandimwe aho ni igitekerezo cyiza unabisobanuye neza ariko buriya mu bintu byo habisubiwemo ubwo wenda nko mu magambo yanjye uko na abantu bamwe nk'abakuze abasheshe akanguye bashobore kumva yo kubyumva icyo gitekerezo gisobanura ukuntu abantu umuntu ko umuntu bimwe bavuga ngo Imana yafashe ibumba yihuhamo gutya ariko abahanga bashoboye gukurikirana kandi ibintu bigaragara batwereka ko umuntu yatangiye akigera ku isi yatangiye mbese ari nk'akanyamaswa noneho bo bamwitaga Homo erectus arimo arahaguruka aho kugenda ku maguru ane agenda ku maguru amwe ariko akagenda ari umuntu nyine ubwo urumva nyine ko ari umuntu ariko noneho aza kuza gutera indi ntambwe ageraho atangira kujya gukora ibikoresho akenera mu guhiga noneho urumva rero ko kuba akoze igikoresho iyo ni evenoma agakora igikoresho cyo kujya guhiga akajya guhiga akica inyamaswa akaza akarya iyo ni evenoma urumva rero amaso yaho hari yavuriye kuri wa muntu uhagurutse ugenda ku maguru wa muntu gusa wabaye umuntu wavuye mu bunyamaswa ariko ukiri nk'akanyamaswa mu cy'ukuri noneho hageze ahantu noneho akora ibintu ibintu akoze rero numva atambuye indi ntera noneho nyuma yaho ava ku uwo nguwo uwo bamwitaga ngo Homo Faber bo umuntu ukora ibintu ibikoresho akenera noneho aza kugera rero ko noneho ku muntu utekereza uwo bise Homo sapiens umuntu utekereza niho rero noneho urumva ko wa muntu wavuye gukora ibintu nta kirebera ibintu ahubwo noneho anatekereza akanatekereza uburyo akanatekereza kuri cya bindi bimutera cya kindi kimutera
kimutera gukora ibyo gikoresho agatekereza cyakuri cyake ni kimutera kujya guhiga inyamaswa ngwaje agatekereza kuba yashoboraza ku buryo bwo kugira ngo abeho neza n'abandi babeho neza numva rero ako nari ngatizemo kugira ngo ataza kujya ukeka yuko kuba abantu bafite ibitekerezo ko ibitekerezo ko niba bareba ibitekerezo batanareba n'umuntu ibitekerezo kimwe na za evenema byose babigenda bikubuza ku muntu aho kugira ngo ugere ku mibereho myiza y'umuntu ubundi kwego nyaguza gusa nterure ikiganiro cy'uyu munsi ngo twumvikane aho turimo tugenda tukerekeza sinzi niba bwana Venus ari kindi yakongera ngo arimo dutangira ingingo y'uyu munsi noneho pour de vrai murakoze cyane ukuntu utangira ikiganiro kiratwereka ko tugiye kujya mu bitekerezo kurusha uko tujya kuri za evenema kurusha uko tujya kuri twa dutekerezo dutoya tureba abantu na za evenema gusa turi bujye ku gitekerezo turebe igitera abantu kwitwara uko bitwara igitera ikidutera mbese gutekereza ukundi kuntu ibintu tubona bya buri munsi ariko cyane cyane inyuma yabyo hari inyuma y'ibyo bintu dukora tuba twabitewe n'iki bityo iyo washyize ibintu hejuru aho ngaho bituma unasubiza ibibazo byinshi biri munsi y'icyo ngicyo cyakubwiye igitekerezo cya mbere cyo hejuru ubu rero ukuntu mwarimu umaze kubisobanura byari bihagije rwose reka tujye mbere tujyana no byerekeranye nyine handi turi nyine imibanire y'abanyarwanda uko uruhare rwanda rwa gasabo kuko ruvuga uruhare rwa kanyarwanda uruhare rw'abanyarwanda mu byitwa mushaka ku ruhare rwanda rwacu igihugu cyacu uko abanyarwanda bagomba kurubana mu byagaragaye ko amateka yacu y'ukuntu twagiye turubanamo ko byagiye amateka yagiye arangwa no gusa nk'aho abantu bahangana abantu barwana abantu batumvikana cyane cyane tujyane tubiganije byerekeye kurwanira ubutegetsi kubera ko icya mbere cyo tuzi neza ko muri Afurika muri rusange cyane cyane mu Rwanda wera tuvuga twibanda cyane mu by'ukuri gutegeka twaje gusanga ari ikintu tuzi ko ari cyo kintu gishobora gutuma wizera kuzabaho neza niyo twarije muri kino muri kano kanya nk'urebye nka abategetsi bari mu Rwanda ukareba imishahara yabo mfashe nk'urugero ukareba imishahara yabo ukareba ibindi bintu byiza bijyana n'uwo mwanya baba bafite kuva kuri perezida wa repubulika kuzukaza niwe wagera kuri ba meya yewe n'amamudugudu wenda basa nk'aho badafite imishahara isanzwe yemewe ariko iyo bakwise ngo ni umuyobozi icyo kintu cyitwa icyubahiro kijyana niwo nta mushahara ufite abantu bandi ubona babandi babatsura umutekano bagire gute nta mushahara babona kuko bakwita umuyobozi bawumva ngo wazamutse warusabane ku buryo ari icyo kintu cyitwa ubuyobozi ubutegetsi ni ikintu abanyarwanda barwanira bakora uko bashoboye kose bikagira n'aho barimburana bagira ngo nyine bamwe bategeka abandi icyo ni ikintu gikomeye cyane noneho rero iyo rero mu kubigeraho rero nge mbivuze usanga inzira bakunze kunyuramo rwose urege rwose nk'ino myaka ijana turangije iyo mateka y'u Rwanda usanga inzira zaragiye ziba kurwana no kwicana kurimbura umuntu wowe umve wacya ko yaza kugutera ubutegetsi ukamukuraho ukamwica ukamurangiza hanyuma ugatuguza utegeka utegeka wenyine cyangwa se usanga ukoresha ikintu cyitwa ikintu cy'igitugu cy'imbaraga kumukuraho ku mbaraga ntabwo iwacu turagera ahantu twumva rwose tugomba kujya ku butegetsi cyangwa se ku buyobozi binyuze mu nzira y'amahoro ntabwo biratugeramo biracyari kure gusa rero kugira ngo bigerweho rero aho nongera ngo ngarure ngere ku ngingo iyo urebye usanga twakunze kuganira hano muri bino biganiro tuvuga ko bamwe babona ko ni abahutu bakabona abandi ni abatutsi bakabyibonamo ariko noneho rero iyo uzamuye tugasanga rero ugiye kubaza abo twakwita impuguke mu mateka se cyangwa ababyita abanditsi ibitabo abakoze ubushakashatsi mu ngingo nk'urwo rwego bagira ngo bagere nyine kugira ngo bumve icyo kintu bagisobanukirwe babyitwaramo bate mu by'ukuri usanga njye abo namaze kubona ni umwe ubona agaragaza uruhande rw'abatutsi undi agaragaza uruhande rw'abahutu njye muri iki gitabo yaba nasomye iyo urebye usanga umwe akora ku bashoboye kose ku buryo
agerageza gusobanura impamvu we yumva abatutsi bari bakwiye kuba ari bajya ku butegetsi ariko akabikora ku buryo bwa gihanga ku buryo yarimo gusobanura ibintu bye urawo nibwo barimo ndavuga murashi kubona ku ruhande rumwe ahera ku bintu bimeze nka mite byandi bindi bitego ni umugani uko nyene abantu baje mu Rwanda agashaka kwerekana ko abantu baturuka kwa mututsi rwo nyine baturuka kwa kanyarwanda mu byukuri ko ari abanyarwanda bonyine kandi bafite inkomoko kandi bafite bashobora kubaho gusa kandi bo mbega basa nkaho bemerewe kuba ba mu kiragi gihugu wenda ndimo ndarizuma muri caricature ariko iyo uvanyeho utuntu twiza agenda yorosa kwa amateka agerageza nyine kubwira ko ariko mu byukuri abanyarwanda ntabwo kwabaho namoko y'amahimbano nibyo koko akagenda atinda cyane ku ruhare rw'abazungu ukuntu bajya kaduhindura amateka n'iki byose akagenda bihinda ujye usoma impapuro ze zimwe na zimwe uba mwakwemeranywa ariko mu byukuri abagira ngo agusunike akugeze aho ari bukwemeze ko mu byukuri nk'ubungubu ingoma iriho mu Rwanda FPR ko ariyo ngoma nziza ibaho ko ariyo ngoma ikwiriye ko ariyo ngoma yashoboye guhuza abanyarwanda bose ku buryo abashaka kwirwanya bose ni abantu umuntu agomba kurimbura ukumva abikwirira aho ngaho ku rundi ruhande hari undi nawe rwose umupadiri Daniyeli we ubona we akora ibintu byitwa ubushakashatsi bwose bw'amateka pe ashaka rwose agashaka ibintu bifatika bitare fe historique akazivuga rwose akazigaragaza neza ariko nawe hari igihe ugira ukumva arimo ibintu arimo ya afirime mu kinyarwanda afirime mu gifaransa no kuvuga ibintu yemeza ibintu ahagararaho ibintu avuga ukumva nabyo birasa nk'ibijya kurengera abantu bakoze revolusiyo ya 59 par exemple nk'avuga ibyerekeye revolusiyo ya 59 wakumva rwose yabogamiye ku buryo bweruye ku bahutu bakoze iyo revolusiyo bo abita intwari abita ko ari abantu bakoze ibintu byiza mu gihe ku rundi ruhande abari ku rundi ruhande abatutsi abantu bari mu ngabo z'umwami abari mu byose bari abantu babi batishaga revolusiyo ugasanga rero wareba ayo mateka y'amateka babiri babihuza ukibaza uti ibintu biratuganisha he biratubyarira iki biragera hehe ese aho ntibiri bihure na bya bindi ntuzayatubera ku bushize Hezron yatubwiraga atubwira ati birutwa nuko barwana noneho tukarimbwa n'umugabo utsinzwe akayoboka none utsinze akayobora abo banyamateka biri rwose uregi ibintu bakora bamwe mu byo bandika rwose ukirengagije rwose utirengagije ibyo ubushakashatsi bafite bakora rwose bwiza bafatika harimo rwose umuntu ushobora kwemeranywa nabo ariko iyo urebye ibitekerezo biba biri inyuma y'ayo mateka barimo kwandika niho tugiye tujya ngo tuganishe cyane twebwe ibana kw'abo bantu twibande cyangwa se tuzeverema turakonta turebe ibitekerezo biba biri inyuma y'aho ngaho niho tugiye ngo tugere abo banyamateka wera mpere ku nkuru bwana Francois nziko nawe wakoze ubushakashatsi wanditse n'ibitabo ku byerekeranye n'ubwiyunge iyo urebye kandi abanyamateka bombi nzi ko hari ikintu baziho bombi ubona ibitekerezo nk'ibyo ngibyo umwe akora ubushakashatsi ku ruhande rumwe ariko agira ngo agaragaze ko urwo ruhande ari rwo rufite ukuri ari rwo rwiza undi agakora ku bushakashatsi ku rundi ruhande narwo agira ngo agaragaze ko urwo ruhande ari rwo rwiza ari rwo rukwiriye ibyo bintu urabivugaho iki bwana Francois umunyabagisha ubona byatugeza hehe ubona ute bwana Francois jamu ni ryawe ikibazo cyawe urimo ubaza ndumva ari uhereye ku biganiro tumaze iminsi twumva twumvise mu iminsi aho Padri Fortunatus udakemwa yasaga naho asubiza murashi umwe yandika amateka ye ngo y'abatutsi n'abanyarwanda n'abatari abanyarwanda Fortunatus nawe amusubiza amubwira ati ngiwejambo ariko sinzi asa nawe yamubwiye ati gasopo ko yamubwiye ati ati dore ati dore ukuntu ko kumeze hano kugira ngo twumve kandi sibo bonyine n'ubushize twaraganiriye ibiganiro twakoze umubano wacu nawe Isiron Marizima ntabwo bimeze ngo ntiyabonetse ariko twaje kuganira ariko mbere iyo
twatanga ibitekerezo byacu naho gajya tanga ibye wabonaga ko ari ari inyanza tahantu zizahurira bo n'abandi bisa nkabyo hari abantu benshi ikintu kigaragara nuko mu bibazo by'u Rwanda ibazo bivugwa kwinshi ibibazo by'u Rwanda hari ibiri wavuze bya les événements umuntu yavuga mu kinyarwanda kigoroye buriya wenda Venus yantabara donc hari za événements hari ibintu uko ibintu byabaye muri makeya amahano yagiyaba byagenze byabaye ibintu byabaye byagiye biba bitari na byiza kuko iyo biba byari kuba ari byiza nkeka ko bitagombye kutubuza kuryama n'ubusinzira ibyo bintu byagiye biba abantu bakabibara inkuru bakunze kubibara inkuru bakavuga bati ibi byagenze gutya urabona nk'ibyitwa itsembatsemba abatutsi none ugasanga abantu barabibara inkuru noneho ahubwo noneho ugasanga barimo baranabara bagiye mu uko ngo byagenze akaba arizo mpagaze nuko byitwa ngo nuko bagomba kubyita hehe no kujya kureba ese niki cyabiteye noneho ushatse kujya kugerageza ngo ajye kureba icyabiteye araza ati intambara y'amoko n'amoko noneho ayo moko nayo agahagarariraho muraje ati amoko buriya ni abatutsi ni ubwoko noneho ukibaza ukava ese birashoboka ko twajya kureba tukareba amoko nayo ubwo bwayo birashoboka ko twazamuka tukajya kure tukajya kureba ubwo bwoko ayo moko nayo ubwoko bwayo ikibitera niki gituma mbese ayo moko yo nibwo yaya moko niki gituma amoko yagomba kumarana abantu badahuje amoko bagomba bamarana niki cyabitera rero niho njyewe uko mbibona mbona abanyarwanda hari ikibazo gikomeye gihetse ibibazo bibiri hari ikibazo cy'uko umuco wo gutekereza umuco w'ibitekerezo ubugeni gutekereza bitugora cyane buracyari kure ntabwo turabasha kuwiminjiramo tugira uwacu noneho ugasanga kubera ko tudafite umuco wo gutekereza dufite ahubwo undi muco wo gusoma kuboroka tukagira imigani tukayifata mu mutwe tukagira amahame ibintu byose dukize tukabigira bikaba amahame tukaba tudashobora kubitekerezaho ngo tubikore ubushakashatsi tubicukumbure tubivangure noneho muri ya mahame tukagenda tuvanamo ukwemera noneho ugasanga nta kumwe twe mu kiliziya ibyo batubwiye mu kiliziya tukabyemera nta n'ugomba kugira ikintu abivugaho abyibazaho undi utangiye kubyibazaho bagahita bakwicyuhagira ngo amashitani yaguteye n'ibindi nabyo ni uko nguko nicyo kibazo dufite kubera abantu cyane cyane twitwa ko twize noneho tukaza tugafata ibintu byanditse tugafata imigani noneho tukabyitirira ubushakashatsi noneho tukaza tugakomeza kugenda tubihererekanya aho kugira ngo twicare tureka dutekereze turebe icyo kibazo cy'ibyo bintu byabaye by'amahano aba turebe mu mizi yacyo tujye kureba ikibitera nidusanga ari amoko abitera tujye kureba ayo moko nayo ikiyatera ibyo bintu bigaragara ko
amoko ntabwo ari niba nizo ngirwa amoko za politiki niba zibaye mu Rwanda niba abaye ntamko ntabomoko bamutsa n'ahandi haba amoko ariko siko abantu bamarana none guhora abantu rero bamarana kandi bazira mu byo bintu by'amoko niyo kimaze n'ahubwo gomba kureba tukamurika tukareba impamvu ibitera none ko nanone tukamenya nabandi abandi ni kuki abandi batari mu bataza mbese mu murongo turimo ni kuki bikomeza gutira ngo abantu bikagorana kugira ngo urumuri ruze rugaragaze icyo kibazo cy'amoko ngo kigaragare kirangire ni kuki bikomeza gutinda reka no tujye kwa Venus nawe agira ikintu avugaho bana Venus kwa vize nyine bari abashakashatsi babiri ureba ukuntu barimo kumva ikibazo cy'iwacu mu Rwanda ukuntu basa nkaho umwe agenda asenya undi rwose ndako yiyamundi ko byanagaragaye ntiyurebye kandi si bo bonyine François Munyama kiramuvuze mu kanya yurebye abashakashatsi benshi kubyerekera amateka y'u Rwanda ntibumvikana ntago bagira ikintu kimwe bahurizaho usanga bagenda bagira ibitekerezo bitandukanye kubera usanga ari bagenda basenyana haba ababiri babyanditseho tukabavansina n'abantu tutarondora abazungu babyanditseho baturutse banyira bakera kuva ku Badage kugira ubu ngubu harimo n'abandi bagiye bandika rwose mwakwibaza biteye n'isoni rwose ntibireba nk'umuntu umusenyeri muzima uvuga ngo ubutegetsi ubwoko runaka ngo bufite prestance ngo nibwo ngo bubereho gutegeka ubundi ngo mugiye ngo abandi ngo ari abantu bo n'abagufi bafite icyo bavuze ngo ubitekerezo badafite ikintu bavuze none uko ibibazo kuko umuntu w'umupadiri rwose kwandika ibintu nk'ibyo ngiye gusanga bitekerezo ubona ko amateka yacu nubwo nyine tuba turi tunegura abapadiri banditse ngiye byose ugasanga ni ikibazo ariko natwe ubwacu nk'abantu b'abanyarwanda bakora ubushakashatsi biragaragara ko ubushakashatsi bwacu nabwo usanga bugenda bwambaye ikintu navuga umwambaro cyangwa se ufite ibara ryaho tugira ngo ibintu bigane ntitwite cyane cyane ku kuri ikintu cyitwa ukuri ukuntu ibintu byagenze ubwo bintu babihereye kuri les faits historiques ugasanga hari umuntu agenda nk'iyorebye nk'uwo murashi ubona ahera nyine ku kintu cyitwa mite ahera ku kintu rwose akagira imbere gato akaba agihinduye amateka ngaya yemewe bazinefe mu kintu mukundi wawe nawe ugasanga padiri mukaya twavuga wenda twavuze ko ntabwo turi gutinda ku bantu turajya kure ibitekerezo bafite turi gutinda ku bantu cyane ntacyo bivuze ariko ugasanga ibitekerezo bafite biraganisha aho hantu uvuga tukumva ko ushobora kuvuga uti afite nawe arimo aravuga ukuri ariko afite aho bagamije icyo ni ikintu kigaragara ese icyo kibazo ubona ku ruhande rumwe gihagaze gito ukibona gute ese yanareze nkora nawe niko ubibona bwana Venuste cyangwa ufite ukuntu ubibona wowe bwana Venuste urakoze cyane bwana Celestine iki kibazo nigeze kugitekerezaho usanga mu by'ukuri cyane cyane bigeze ku moko usanga ari ikibazo cyagizwe icy'abanyapolitiki aravuga rero ngo yakaremye n'ikamena mbona iyo ngiyo yakaremye atari yo igashyira hamwe ntabwo watekereza ko abanyapolitiki aribo bazanye ibintu byo gushwanyaguzamo abantu ngo kandi unatekereza ko aribo bazakoresha ya moko nanone bakongera bakayegeranya aba bahistoriye rero bo basoma amateka ahanini bari guseriva abapolitisiya bashaka kuzumvwa n'abo bapolitisiya ntabwo bakora ubushakashatsi bwabo mu by'ukuri bashaka gufasha umuntu nkawe nanjye kumva neza ibyabaye ikindi tugira cy'ikibazo rero muri by'amateka ni uko yacu atanditswe n'abantu bacu burya umuntu wagize imana n'uwabonye umubyeyi we akamubwira ibintu direkituma atari ibintu uzajya gushaka mu gitabo ahubwo ari ibintu uzasanga umubyeyi wawe azi akabikubwira akabigutoza ubu rero nateze amatwi nk'ibyo murashi avuga murashi udakurikiye neza wasanga we amateka ari ibintu bya bindi bya mite bivangavanze n'ibintu byabayeho avangavanga ku buryo mbese utanamenya aho bitandukanira ukambwira gihanga wo mu gihumbi na mirongo icyenda na rimwe ukibaza ahantu yabivanye
ari umwaka ari ahantu ukibaza ni abikwereka reka kuyobera ariko akakubwira ko yabikuye kwa Kagame ndavuga Musenyeri Kagame nuko ubwo rero nyine inkangi cyo nkora ndagenda ngasoma nyine icyo gitabo cya Musenyeri Kagame nawe ngasanga mu byukuri yaravugaga ibyo ashaka ko abantu mu gihe cye cy'abami nyine batazarwanya bo naho Fortunatus mu byukuri yiyamaga umuntu avuga ati abahutu ntabwo ari ubwoko ntarwo babaho nkumva legitimu mana we wamwumva ntabwo niba yiyumvamo ko ari umuhutu ntabwo yakumva babavuga ngo yicecekere gutyo gusa kandi nawe iyo histoire yarayize rwose ayigisha neza cyane noneho ngasanga rero kujya tureba abantu tukaba aribo tujija mbere yo kujija ibitekerezo batanga ni umuco dukwiye kuvaho noneho tukareba hejuru tukamenya neza icyabibateye niba icyabibateye ari politiki ziriho zishaka gutandukanya abantu tukirinda abo bantu kuko ntabwo aribo bazazana noneho umuti wo kudukiza ibyayo moko yaduteye buri gihe igisubizo tugishakira mu batirisikoto ntaho bazaba barahindutse ubu rero iki kiganiro cya wagize rwose igitekerezo cyiza cyane cyo gufungurira abantu bose ngo baze batubwire icyo batekereza kuri ibi bintu by'amoko ntangire iyo nyatekereje cyane nasanze mu by'ukuri burya Francois Munyabagisha niwe ujya akunda kwivugira ngo abiswe abatutsi abiswe abahutu abiswe abakwe kubera iki kuko buri gihe iyo hajya kuvuka ibibazo ntabwo ari wa muntu uza ngo avuge ngo ngewe umuhutu ngiye kwicura mututsi ngewe umututsi ngiye kwicura mutoya n'undi uza akagushyira ako kantu kakapa kanditseho ubwoko n'ubu nuko akagufata uko ashaka kukugira bo none rero nkabona uko wagiye uzanamo abantu benshi bazagenda bakubwira icyo babitekerezaho ntange nigeze kukubwira nti bose ahubwo nsangage ayo moko yose uko ari atatu ingirwamoko kuko ni abantu bayagizeyo ntabwo ari amoko kuko amoko ujya wumva bavuga ngo bopoza amoko ubwoko bubiri amoko ariya hutu twatutsi n'andi moko bita ngo ni amoko ya kiryango amoko ya kiryango ni ukuvuga yayandi y'amaraso ni ukuvuga ngo amoko ameze nk'umuryango umuryango tuzi ko ari abantu bavukana bakabyarana nuko bakaba bafite amaraso amwe ni ukuvuga rero ko bavuga ngo ni amoko ya kiryango ameze nk'imiryango ayo yigiraga hamwe rero kugira ngo yiporotereje cyane cyane hanyuma rero baza kwizanira amaya ngaya ngo ya politiki nanjye kandi mvuga ko ari aya politiki kuko mu by'ukuri wumva ari aho ngaho ariko nta nariho niba ushobora kuyavana kuyabona muri aya y'imiryango aya ya kiryango nta kuntu aya menshi yaba ari mu mati nuko none rero ntabitinzeho cyane kuko mu by'ukuri muri iki kiganiro ngewe nzamo ntabwo nigeze nandika kuri amatwi ku moko ariko ndi n'umuntu ufite ubumenyi buke cyane mu bintu by'amoko ya kinyarwanda nzamo mbese ngira ngo nige ahanini nigire ku bantu nka Munyabagisha uwo nguwo rwose wabigiyemo akabyandikaho cya gitabo ndeba buri munsi nkamenya neza ko we yagiye kure byagiye biba akagenda avanamo ibitekerezo byari biri inyuma yabyo ibyo wavuze uti ikibitera igitera ibintu uko byagiye kugenda uko byagenze nuko ubwo rero ngasanga mu by'ukuri ari umwitozo tuzahora dukora kuzageza igihe dufasha n'abandi bose cyane cyane abatari muri politiki kuko bari muri politiki bo bayakoresha ibyo bashatse
uzaburi gukiza roho nyinshi zitazi neza n'ibyari byo kandi ababigomo ni benshi byaraturutse ku bantu bake cyane murakoze ndagira ngo ndamo ntirakajije mu kanya kubyo abadukurikije kuri radio bagenda bandika ari nkwavuze ati ahubwo se bahire uretse no kujya mu bya 94 kwibaza uko umuntu afata umuhora agatema undi ati iyo ubona abantu bagutuka ko wanga igihugu aha urambwira ko bakubonye batagutema ari bagaragaza nyine ko ibyo byabaye mu 94 rwose bifite kongera bikaba ndetse baravuga ati ndabashubuje basangira ngendo mvuga moko abavuga bose ngo bavuga moko bari bose babari ibigarasho n'ubwo ndakomeza ati amoko nta kibazo imitwe y'abanyabwo y'abanyabwoko nicyo kibazo aho no byo nyine bivuze ko niyo do uyu mugose mara ari mara vugiye tumwe tuvuga neza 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 donko amoko ubundi nta kibazo uyumva ko uri umuhutu ubundi umututsi bitwaye iki mu byukuri ahubwo imitwe y'abanyabwoko nicyo kibazo donko abo bantu nyine yumva ko ubwo ndi umututsi donc ni njye ugomba gukora ibingibi ubwo ndi umuhutu donc ni njye ugomba kumera buri icyo kintu aho no akomeye no kugira ngo tuzagere tuamurike tubasihindure twereke rwose ko niba uri umuhutu undi nakaba ari umututsi ruva mu kandi we n'ijambo bwana munyabagisha iyo nyine atumurikire ku kantu yise umuntu ibyo by'amoko n'iki byose kugira ngo uzabigereho ugomba kumenya bwa mbere na mbere ko dukomoka ku twe turi abantu uretse ko hari umuntu wategeka ari umuganya arimo avuga ko abanyamurenge mu mvugo twanahindutse urwenya mu bantu mu by'ukuri abanyarwanda twahindutse urwenya mu baturage bacu rwose umunyamurenge aravuga ngo ari muri bisi ari muri Kigali ngo atelefona mugenzi we umunyamurenge ati yewe ati hano ndabona ni ngenyine ubu ndabona mu kinyarwanda ko ibyo mvuga mu kinyamurenge zije kuzura mu kinyamurenge ati yewe ati waze rwagahura mu kanya ko ndaba ni ngenyine ngiye rwose nta muntu uri kumwe none se uri hehe ati ni muri bisi ariko ndi ngenyine none se iyo bisi urimo hari umuntu witwaye nabuze ati reka da nta muntu irimo ati harimo aba abanyabwoko atari abanyabwoko gusa nta muntu irimo umva ko utagira kubera ikiro ry'imigani mu baturanyi bacu b'abanyamurenge arimo areba muri bisi Kigali rero ngo nta muntu urimo ngo harimo abanyabwoko gusa harimo abanyamoko ni ikintu giteye ubwoba rwose kumva ko abanyarwanda yego n'abantu ni uko ariko bafite uburyo bavuze ikibazo barakimanajinga nabo babirwaniyemo ntabwo byoroshye kandi n'ubu biracyakomeza ariko nabuze ko barimo bagenda batera imbere nabuze iki kibazo bakajya handelinga umugani w'abakenya muri Kigali muri ino minsi bakareba ukuntu bakibaho nibutse kandi kantu uvuze mu kanya bwana Venus uvuga uti mu by'ukuri icyo umuntu yagombye kwita hari amoko rende bita koro kuko nuriya umushakashatsi nyine murashi nawe arabyemera avuga ko mbere y'uko aza yidazitingi nyine banditsemo ngo ubutu twatutsi mbere mu bintu by'abazungu baza abanyarwanda bari bazi amoko yabo ariko amoko yabo yari ayahe yari umunyabagisha w'umugesera wo kwa kana ko kundiza ibyo bita gusa kumenya uwo uri we iso ebantuyemana so kubona ukaba ushobora ukajya kure hashoboka uwo uri we iso n'ubwoko bwawe n'aho utuye iyo kintu cyabaga ari idatite gishobora gutuma ntawe batakwitiranya n'undi muntu abazungu rero baziye bazi iyo ndatite yabo bayitiramo gusa icyo kintu iyo bagaragara mu kanya ko bari abashakashatsi hari bavumva ari ibyo koko ibyo ni ibyo koko cyane cyane ko nk'uko n'ubundi ubushize munyabagihe kuri kutubwira kandi kandi nabyo kuko usubiye inyuma y'imyaka 1000 koko wasanga mu Rwanda hari abantu bangahe wasanga ko kuri buri gace koko hari abantu baziranye baturanye ni munyabagisha w'umugesera wo kwa kanaka vara wo kuri wa musozi ari uko bimeze ni kujya bimeze gusa kuko byari byabaga ari ibintu byoroshye kuko abantu bagiye bivangavanga bashakana hagati yabo bayitegekana bagira gute nubwo nyine hajyamo nyine kandi kudurwa nyine ibintu gasitwe nubwo nyine twongere tuyicayure twongere dusubire aho hantu twongere tuba abantu mbere ko abanyarwanda ubwo niba bafataga Kizito bose bamutaze Kizito nawe wose n'umuntu ngiye ukunda gukora ibitekerezo cyane avuga ati ndi umunyarwanda igibanzirwana ndi umuntu ndega najya ubwabyo rega ni ikintu gikomeye cyane nagira ngo rero byose no biranyirwanya birangirana kure y'igitekerezo cyane ntabwo kubaza Faransika munyabagisha aho nagira ngo turebere hamwe noneho rero se bana munyabagisha nyine iyo urebye ko ubu no bwoko nyine mu mitwe yacu kuko nk'uko uyu mukunzi wa radiyo ubona ko bivuga ko ikibazo kitari amoko ko ikibazo ari mu mitwe yacu n'ibyo nicyo tubikoresha ayo moko ubwiza kutusobanurira ukuntu wowe wumva byagombye gusubira inyuma
tukava mu bututsi tukava mu butwa tukava mu makena bakene tukava abantu ubona iyo nzira twajya mu gute bwana Francois Munyabagisha kujya mu kwiye dusubira tuvi ubwoko tugibundi uyu mute bwana Munyabagisha ubundi aya moko kuko arabantu benshi bahora kubwira ati amoko ntabwo ari cyo kibazo twa umuntu akabwira ati njyewe ndu mututsi ndi umuhutu ndi umuhutsi se ndi iki ndi umutwa ndi ariko nshobora kubana n'abandi nkemera icyo ndi cyo n'ibintu ibyo byose iyo ni inzira iyo ni imibonere nakwita y'ubusamo inzira y'ubusamo rero burya ntabwo aba ari inzira iboneye kuko inzira y'ubusamo aba ari nko mu gifaransa bavuga ni ugutirisha ubundi inzira ugomba kuyigenda yose kuko iyo unyuziye ubu busamo hari ibintu hari urumuri haruguru ahantu wagomba kugera kusanga ivomero wari kuvanaho amazi kukubera impamba ukaba utakiyibonye ibyo rero kuvuga ngo reka dushobora kubwira abantu tukazana ivanjiri tukabigisha Yesu Kristu tukajya aho tuti mubane abahutu n'abatutsi ni mubane nuko reka nibone niko byahabaye ivanjiri se abantu ntibabatijwe ntitwari ukarisitiya ntitwagize dute ariko rero kubera ko twanyuze ibusamo tugakora umurenzaho aho kugira ngo dusobanukirwe ikibazo mu mizi yacyo noneho ubaza uti mbese ni ngombwa rero kugira ngo dushobore kubivamo ni uko tubanza tukasobanukirwa imiterere yabyo aho biva niyo bikagera hari uburyo bwinshi bwo kujya kubisobanura gusobanura ubwoko bw'amoko aya moko y'inyabutatu hari uburyo bwinshi bwo kujya kubisobanura uburyo bwa mbere ni ubw'abantu bakoresha babara inkuru z'imigani bakaza bakaba ari abantu bize koko ariko ugasanga bagiye mu nkuru z'imigani za gacamigani izo nkuru z'imigani abantu bazemeye bakumva ko ari byo koko bitanga amahoro kuko babyemeye ariko ikibazo kivuka iyo za nkuru z'imigani abantu batangiye kuzishidikanyaho bakavuga ati isi iyo migani urimo tubwira kubanza ari bifitira no kubanza atari nk'abantu rero iyo bajya gusobanurira iby'i Rwanda bakajya mu migani baba bagaragaje yuko mu bitekerezo byabo hari ahantu bageze bagakubita ku rukuta no mu bushakashatsi bwabo hari ahantu bageze bagakubita ku rukuta noneho bakiyambaza imigani bakajya gushaka imigani kandi imigani nayo tugomba kuyumva kuko imigani ishyirwaho n'iki umuntu ushaka kuyobora abandi umuntu ushaka kugira ngo abandi bamukurikire abategeke wenda anaba banamutunga banamufashe abakoresha bamufashe we kubaho neza wenda n'ababongerera kubaho neza nabyo birashoboka hari igihe bigeraho ababwira inkuru zihinduka nk'aho ari amahame akababwira ati mubifate gutyo nk'amahame bikamera nka bya bindi bya wa wundi babazaga batese ko ibyo tubwira ko wowe utabikurikiza toya mukurikiza ibyo mbabwira mwe kureba mwe ibyo nkora ibyo rero abantu bagiye bategeka n'ufata ubutegetsi bwo mu Rwanda hari igihe byageze abantu bashaka guhimba inkuru kugira ngo bubake bwa butegetsi ibyo byabayeho ni ibintu bigaragara iyo dusoma ibitabo ziriya nkuru zo kuvuga ngo za gihanga ngo abantu ngo basabizeze ngo abaki ni ibintu by'inkuru zagiye zihimbwa zigashyiraho ngaho kugira ngo bashimangire ubutegetsi noneho ubwo narimo avuga iby'abantu bahimba inkuru noneho hari n'abandi bagerageza gukora ubushakashatsi ariko mu gukora ubushakashatsi hari ubugeni bwabyo ukora ubushakashatsi
hari ikintu cyambere burya gikomeye mu bushakashatsi ni ikintu cyitwa metodoloji sinzi uko umuntu n'ubugenyi bwo gushakashaka mbese donc metodoloji ntabwo ukopera nta nubwo ushobora kuvuga ngo hari ubusamu bwayo ifite amategeko yabyo utakoresheje iyo metodoloji utayikurikije ntabwo wavuga ngo wakoze ubushakashatsi ntabwo nahaguruka ngo ngende njye ku musozi iwacu imuhondo kundiza ngo ngende mfate ingo eshanu zihari hanyuma rero ngo mvuge ngo ngiye kwiga noneho amateka y'amoko ngo ngiye kureba uko amoko ngo ateye noneho izo ngo kubera ko mbonyemo abahutu n'abatutsi ngo mpita noneho ibyo mbonye mvuga ngo mu Rwanda ni uku nguko bimeze oya ntabwo ariko ntibishoboka ntabwo ariko ubushakashatsi bukorwa bufite ubugeni bwabwo abakora ubushakashatsi bagomba kubwubahiriza kandi rero niba uri n'umushakashatsi mu by'ukuri abantu ubwira ko uri umushakashatsi ni abandi bashakashatsi kuko kuza ukaza mu rubuga rutari urubuga rw'abashakashatsi ukaza witwaje ko uri umushakashatsi buriya ntabwo yabihwitse nanjye hari igihe njya mvuga ngo ndi umushakashatsi ariko ntabwo yabihwitse ni ukuri iyo tuje hano ku rubuga turaganira tukazana urumuri twabonye niyo mpamvu ngiye ndavuga niba nashakashatse nkabona urumuri rwanjye ni rwo nzana noneho niba ngeze mu rubuga rw'abashakashatsi icyo gihe abashakashatsi barambaza bati wabigenje ute ibyo turimo tubwira wabigezeho ute nicyo kibazo cya mbere bakubaza wabigezeho ute wabibonye ute noneho nkababwira nti ngiye nabisomye mu gitabo iki n'iki wowe wasomye ibitabo none ubushakashatsi wakoze ni ubwo gusoma ibitabo none si ibyo bitabo wasomye uwo wabyanditse warebye we yabigezeho ate warabirebye niba utararebye ukuntu yabigezeho icyo gihe wowe urumuri rwawe waruzanye baravuga bati gerageza usubireyo ujye kureba cyangwa se n'abandi bakagufasha bakajya usubireyo bakareba hari umuco rero w'ubushakashatsi hari ubugeni bw'ubushakashatsi tutarabasha kubaka ngo tuwugereho yego turagerageza burya imihini mishya itera amabavu ni mu gihe ibyo birumvikana noneho hakaba n'ikindi kintu nanone ubundi buryo bwo gusobanura izo ngirwamoko cyangwa se n'ibindi bibazo ni iby'abantu byo navuga imyumvire ibyiyumviro byabo ugasa umuntu nkaza hano ngewe nkavuga ibyiyumviro byanjye none ibyiyumviro byanjye simvuge ko ari ibyiyumviro byanjye nkashaka kubigira intuza nkazaba kubigira rusange nshaka kubisangiza n'abandi nkahora numva yuko n'undi yagombye kumva ibyo byiyumviro byanjye akabikomera amashyi akabyakira undi tubihuje umuntu yanyumva mvuga ibyiyumviro bye aturiye aravuga ukuri kubaye ukuri kubera yuko ari ibyiyumviro dusangiye icyo ni ikibazo dufite gikomeye cyane noneho ugasanga niba uvuze ibintu undi we atari ko abibona ati wowe urabeshya ariko akavuga ngo urabeshya ntabwo yabonye yuko ari ibyiyumviro byawe uvuze wabeshya utese kandi uvuze ibyiyumviro byawe ntabwo ushobora kuwubeshya kuko uravuga ibyiyumviro ahubwo wabeshya uvuga ngo ngewe ndimo ndavuga ubushakashatsi kandi ari ibyiyumviro byawe urimo uvuga aho uba wabeshye kuri iyo ngingo yo kuvuga ngo wakoze ubushakashatsi kandi ari ibyiyumviro byawe ukora ariko uvuze ngewe ibyiyumviro byanjye ni ibingibi nta muntu wavuga ngo urabeshya oya n'undi nawe yavuga ibyiyumviro bye tukavuga gutyo noneho mu biganiro akenshi rero habura icyo kintu cyo kuvuga ngo oke ngewe ibi ngiye kuvuga ni ibyiyumviro ibi ngiye kuvuga ni ibyo nashakashatse ibi ngiye kuvuga ni ibyo nasomye ni ibyo nabwiwe icyo kintu kirabura icyo kintu kirabura ariko wenda buhoro buhoro tuzagenda tugera noneho rero ngarutse ku ngingo nkuru ayo moko ni gute dushobora kuyasiga inyuma ikintu cya mbere
ubundi buryo nanone bwo kuyasobanura nyine kuko ni aho ngo tuzahagera ayo mako ikintu cy'ambere cyayaremye ara bavuga ngo yu abantu bari ku ngoma bakaraza ba FPL bajyaho bati ari amako n'abazungu bayazanye nge abandi bati kubera ko ari FPL bivuze ubwo ngo tugomba kubyamagana nawe abazungu ntago bayazanye bare byarahasanze kubera ko ngo FPL kubera yuko ari FPL bivuze tugomba kubyamagana urumva nawe unyumvire iyo myumvire oya abazungu bafite uruhare rwabo bazanyemo natwe dufite uruhare rwacu nibyo byo birumvikana ariko rero n'amateka nayo ubwayo afite na kamere umuntu afitemo uruhare rwacu ntabwo twajya kureba ngo uruhare ni urw'abazungu cyangwa niki na rutanki passe ariko rero hari ikintu kimwe abazungu batazanye batazana banaho ni amahano amoko yaremwe n'amahano nicyo cyayaremye umunsi mbere abami byaratangiye abami bamwe bati tugiye kuzagerageza kwagura intara yacu none mu kuyagura bagatera izindi ntara bakarwana ibyo bintu byabayeho imirwano yarabaye hagati y'abami b'i Rwanda b'i Burundi bo muri Karagwe imirwano yabayeho none ariko uko barwanaga ntabwo harwanaga ngo abahutu n'abatwa n'abatutsi icyo gihe harwanaga ingoma z'icyo gihe nta nubwo banavugaga ngo ni abanyiginya n'abega barwanaga ashwi noneho nyuma yaho haza kuza ibi byo kwiga kwandika abazungu batuzaniye ni byiza turabikunda kuko niyo batajya kubituzanira si ubungubu tuba turimo baza tuba tukiye urumva noneho abantu twiga kwandika twiga gusesengura ibintu byabaye bya bindi byabaye tukareba ibyo bintu byabaye tukabisesengura tukajya kugerageza ngo twumve uko byagenze nguko uko tureba ibyabaye ku rucuncu tukavuga ngo ni abega n'abanyiginya ni uko nguko tubibona ariko noneho tubigize abega n'abanyiginya nyamara iyo ntambara ntabwo yari hagati y'abega n'abanyiginya yari hagati y'abantu y'agatsiko k'ibwami kegera ibwami k'abega k'abanyiginya n'akandi gatsiko k'abega kari iruhande rw'ingoma ntabwo munuza mu ntara hose abega cyangwa abanyiginya bigeze bumva ko iyo ntambara ibareba ariko ubu ngubu turabivuga tukabigira tukumva ko umwega ahari umunyiginya ahari ko iyo ntambara imureba nguko noneho andi mashyano yagiye aba nyuma yaho urumva nyine ko kubera uko kuntu tubisoma turimo tubyitirira abantu bose tumaze kurema intambara hagati utangiye kugenda tuvuga ngo urwango rw'abega n'abanyiginya ugasanga umuntu agiye kwandika ari akakubwira ati arega Kayumba buriya na Kagame ntibashobora kumvikana kubera ko hari ikibazo cy'abega n'abanyiginya nyamara ntabwo tuzi niba Kayumba cyangwa se Kagame bafite ramification n'abo ngaho ku rucunshu ntabwo tubizi nta n'uwabikoreye ubushakashatsi ariko ya myumvire umuntu akabishyira hariya abandi bagafata bati twabonye urumuri ntabwo ari urumuri ni umwijima urimo utongera noneho mu bahutu n'abatutsi mu by'ukuri revolisiyo ya 59 yarabaye ariko ibyo tuyivugisha byinshi bitanayibayemo ubwo nagiye mu Rwanda numvise barimo bayivuga muri 2013 numvise barimo bayivuga bayigisha bavuga ngo ukuntu revolisiyo numva njyewe nkozwe muntu uza ndahaguruka ndababwira nti ibyo bintu mvuga ntabwo ari byo ntabwo muri 59 na n'ubu ngubu ndacyabivuga hari abantu benshi muri 59 njyewe icyo mbona icyo nasomye abantu baravuga ngo abahutu ngo bipakuriye ingoma ya cyami ariko hari ikintu kimwe
nifuza ko abantu bazajya bagerageza kubanza gushungushura iyo bavuga gutyo, kuko iyo bavuze ngo abahutu bipakuriye ingoma ya cyami nibyo kandi sibyo. Hanyuma ahantu harimo domi verite, harimo domi fasote, kuko iyo bavuze ngo abahutu bipakuriye ingoma ya cyami, ama ubu ngubu byumvikana ko ngo ari abahutu etuni, ni abahutu b'ubwoko. Nyamara nanone tukaba tusoma n'abantu bakoze izo revolution ibyo bakomeje kutubwira, batubwiraga ko harimo indi dimension, hari urundi rwego rw'imibereho y'abantu rwa sosiyale, lo hutu sosiyale, wa muhutu rubanda rugufi. Ibyo bintu turabibona, ariko iyo tuvuga ngo revolution y'abahutu twumva abahutu b'amazuru n'ibigufu, noneho ntitwumve iyo dimension yindi y'abahutu aba rubanda rugufi. Iyo bavugaga ba rubanda rugufi, ubu ngubu rero umuntu ajya aho yavuga rubanda rugufi aho kugira ngo yumve ba bantu bakorera abandi, bakoreraga abandi, akumva ngo abahutu ni bagufi ngo abatutsi ni barebare, kubera yuko wenda ngo umusinga yari muremure, noneho akumva yuko ngo umuntu ngo ni muremure. Noneho urumva hari icyo kintu kivanzemo, ukajya kubona nahita nigendera nahura n'umuntu aho kugira ngo ndebe wenda avuga ati uyu ni umuntu cyangwa se ndeba ati uyu muntu yitwa nde, agahita ndeba ngo ngo avuze ko ari umunyarwanda ngo ubuntu cyangwa n'umurundi ngo wenda yaba ari umutu ngo ni umututsi, akandeba akakureba impagararo akakureba izuru atura umuhutu ati dore uriya ni umututsi. Urumva iyo ni indwara ikomeye cyane. Kubera iki? Kubera kwa kumva ngo umututsi ni muremure, umuhutu ni mugufi, ngo noneho umutwa ngo ni mugufi cyane, noneho ukajya ugasanga ibyo bintu nyamara nta shingiro namba bifite, nta bushakashatsi bwakozwe, kubera ko abantu babisomye byaranditswe n'umuntu hariya ntibarebye ngo ese uwo muntu yabyanditse abivanye hehe, bigahita bifata gutyo. Noneho rero ubwo kugira ngo nihute tuganire amashyano, amahano, ubwicanyi bwaremye ubwoko, kuko umunsi baje bagafata umuntu ngo kubera kureshya kuriya ngo ubwo uri umututsi bakamutema, undi nawe ureshya ko cyangwa nawe bise umututsi akashobora kubaho akarutaruka akarurenga. Umunsi nibucya mu gitondo ntabwo uzamubwira ko atari umututsi ngo bikwemerere, ariko arafite igikomere cyabyo. Noneho haje kuzamo rero n'ibindi bintu, noneho byajemo ibyanditswe abahutu babashyiramo ibyo nakwita kwipfobya za complexe, abatutsi nabo bashyiramo izindi za complexe zo kwitubura. Noneho ugasanga amahano mbere uwo muzungu yaranditse ati abatutsi ni abahanga, ni barebare ni abahanga, abahutu ni batoya ni batoya ariko nta bwenge. Noneho nyuma yaho kwicana bije, nanone bamwe abantu barandika bati abahutu ni babi n'abicanyi, abatutsi ni bo beza ni bo bishwe. None ibyo rero bizamo ari biza kumunga ubumuntu mu bantu, kugira ngo rero abantu babirenge nuko ubereka ko ibyo ubereka mbese uko kuntu iyo ndwara yaje kwinjiramo, ugasanga umuntu abaye aretse kuba umuntu abaye ngo umuhutu, umuntu aretse kuba umuntu abaye umututsi. Noneho muri kwa kwiyumva ngo ni umuhutu cyangwa kwiyumva ni umututsi, arimo arabyiringira ibisebe amashyira ya bwa bwicanyi yamahana. Aho rero niho dukenera gushyira urumuri tukahashakira umuti, hanyuma abantu bakumva ko ari abantu bakamenya ko niba yihitiyemo gukomeza kwibera umuhutu cyangwa kwibera umututsi, ariko amenye yuko
ibyo bintu ntabyitwaze kuko ntabwo ari umuhutu cyangwa umututsi kubera amaraso ibyo ni byavu yashoboraga no kuba niba ari umuhutu yashobora kuba umututsi niba ari umututsi yashobora kuba umuhutu vice versa cyakora icyo ngewe nemera cyo nuko niba ndi umugesera umuzirankende ndi umugesera w'umuzirankende nta wundi nshobora kuba uko byagenda kose ariko umututsi cyangwa umuhutu uyu munsi nshobora kuba umuhutu ejo nkaba umututsi niyo ngewe naba niyumva ndi umuhutu hari undi uzambona akambonamo umututsi yambona rwose turi umututsi weho cyangwa se yambona ati uri umuhutu wowe ntushobora kuba umututsi akabimba n'abandi abandi bakampa ubwoko ariko ntawe uzambonamo uzambwira ngo ntabwo uri umugesera ngo uri umuzigaba ntibishoboka ntawe ntawe ndumva mbwira ati wowe ntabwo uri umugesera uri umusindi ashwi ariko kuba umuhutu icyo cyakora n'umutwa nawe naramubaye bambwira bati uri umutwa uvuga nk'ay'abatwa ntabwo byoroshye ibibazo byacu by'u Rwanda ni ibibazo bikomeye cyane kugira ngo umuntu ashobore kubyikuramo kandi nk'uko uriya mukunzi aradimira bwa mukanya ikibazo gikomerera cyane ni uko biri mu mitwe cyangwa se kugera mu mitwe yacu rwose ndababwiye muri kino gihe turimo tuganira kuko tuvugana n'abantu bo mu Rwanda nka radiyo muridama nka radiyo nyamunyamakuru ukunda kumenya amakuru nyiri babera mu Rwanda iyo urebye ibintu birimo kwigishwa abana muri kano kanya urimo umuntu aribaza ati mwaka agira imana mwe nabyo nabonye uriya mushashatsi murashi avuga ati ibintu turi mu kano kanya ati mbona nous sommes entre deux génocides niko vuga rwose muri icyo gihe turimo kuko we kubwe aravuga ati wa asanga ngo abana n'abanyarwanda bose muri rusange nibadasobanurirwa neza ngo bumve ko amoko yacu ari amahimbano we yumva rwose we abona kose ngo ko nibareba nabi hazaba indi jenoside ijyaga binoga ariko noneho akavuga ko izaba ari jenoside ngo izaba ije kurangiza noneho kumara abatutsi ngo barangize kuri noneho batsembatse barangize nyamara ariko iyo ukurikije ibintu bivugwa mu bantu mu Rwanda abantu bongorera n'ababyeyi babwira abana babo mu Rwanda usanga ahubwo kuko ku rwo ruhande rwo kuvuga ko dushobora kuba turi hagati ya jenoside ebyiri ashobora kuba afite ukuri kuko ibintu biri mu Rwanda biramutse byongeye guturika noneho haba ubwicanyi bushobora kuba bwaruta kure bwahitana kure cyane rwose bwahitana cyane abantu baruta bapfuye muri 1994 rwose ntigeze rwose ko dufite akazi gakomeye cyane kugira ngo twumvishe abantu tugere mu mitwe yabo kuko tubasobanurire tubavanemo ibi bitekerezo byo kumva ko ngo kubera ko ndi kanaka ndaruta abandi kubera ko ndi kanaka turi benshi turuta abangaba rwose iyo dufite akazi kenshi cyane tuzakomeza dutsindagiraho cyane ariko tujye tunagenda turareba n'uburyo abantu bafite iyo tugenda dufata reka konkere abadukundiye kuza kujya impaka natwe no kuza nyine kugira ngo tujye kuba ameze ibiganiro tubazane tuganire abatwagiye nabo kandi n'uburenganzira bwabo ariko tuba tuzi ibitekerezo byabo nabyo tugiye tubishyire hano kugira ngo abantu babyumve neza ndagira ngo rero uyu munsi tujye hari ikiganiro cy'uyu munsi ariko wenda nabaha wenda buri wese ijambo ry'umusozi kugira ngo turebe ukuntu twasoza kw'iyi ngingo twavuga tuti ese iyi mikoreshereze y'ubushakashatsi bushingiye ku mateka ariko ubona babuno buganisha ahantu hatari heza ndagira ngo turebe ngo turebe agenda afataho ijambo ry'umusozo kugira ngo ikiganiro cyacu gifite icumi cyangwa uyu munsi noneho mu cyumweru gitaha tuzategure iyindi ngingo reka ntitemera kuri Venise kuko niwe utarutse kuvuga kugira ngo dufate buri wese agenda afata ijambo ry'umusozo Venuste ijambo ni ryawe umusozo wanjye ntabwo uri bwo nkomere cyane kuko nk'uko ubivuze iki ni ikibazo cyo kureba muri kadire yo gukiza generasiyo zizaza izi zacu ntabwo mu by'ukuri twabonye byinshi icyo tuzakuramo nicyo tuzaha abana bacu ariko twongeye kuzira ibibazo byabaye mbere twaba turi abantu b'ubwenge buke kuko ubundi ntabwo wagombye kugwa mu mutego umwe inshuro ebyiri twagombye gutegurira abana bacu u Rwanda rwiza aho bazi kumenya igifite akamaro n'ikidafite akamaro ayo moko rwose mvuga ko ariho ariko ntanariho ariho atariho
nkuko tujye tubivuga ariho atari kuko mu byukuri sayo wavukanye nayo bandi bantu bagushyiraho ntabwo arayo we witeraho nahoze mbivuga ntimwe ni navuga ko ari nka etiquette bagushyiraho ntabwo ari ikintu umuntu yishyiramo ubwe none rero umuntu udashoboye kwikuraho iyo etiquette ukaba aribo wayishyizeho ukaba ushaka no kuzayishyira ku mwana wawe uri kumugirira nabi cyane rero nagira ngo ndagize mvuga nti iki kibazo cy'amoko ntabyo kujya guca iruhande ntabyo kujya guca ibyibusamo ngo ucyumva ukundi kuntu nitwe tugomba kwimenya buri muntu agomba kwimenya ukamenya uwo uri we ukamenya ikintu gifite agaciro ukamenya ikintu ushoboye icyo ushoboye guhindura uba wagihindura icyo udashoboye nacyo ukimenye ko udashoboye kugihindura ariko byanze bikunze aya moko dushobora kuyarenga rwose tukayavamo tukivanamo neza tukazavanamo n'urubyaro rwacu rero mbaye mbashimiye uyu mwanya mwampaye kugira ngo mbabwire icyo ntekereza kuri ayo moko nubwo se ntifite n'ubundi bumenyi buhagije byibuze ni igihe cyo kugira ngo ubwanjye ndisuzuma nkareba agaciro mpayo moko ni gake cyane nta n'akariho murakoze bwana Venuste Habiyaremye we rwose urekera kuvuga ngo ntabwo umenye ufite kuko hano iyo dushaka hano ni ibitekerezo dutegereje hano ibitekerezo nanjye ubwanjye sinize amateka yewe sinize n'umunyamakuru ye ariko icyuma tuzana hano ni ibitekerezo iyo umaze gusoma bya bitabo byose iyo umaze kubona byose bakumva byose bakubwira ubitekerezaho iki ese ubona byajya mu byo kudufasha kugira ngo nyine tuzamure imyumvire nta kindi kintu tuba tugamije hano rwose hano kuri radiyo ntabwo tuje tuvuga ngo twe dufite izingiro ry'ukuri rwose nk'abya yandi byo kuvuga rwose ko kiza gaturikaho n'imwe itunganye gaturika oya ariko dukora twemera ko buri muntu wese azana ibitekerezo bye noneho tukabihuza noneho tukagira ikintu tubibyaza icyo kintu tuba tugamije mu by'ukuri nagira ngo rero mpe bwana Francois Munyabagisha umunota umwe cyangwa ibiri kugira ngo nawe atubwire ijambo ry'umusozo ku iyi ngingo twaganiraho uyu munsi hanyuma dukomeze dusoza ibiganiro byacu by'uyu munsi abona amasaha yihute bwana Francois Munyabagisha ijambo ni iryawe mbaze nshimire Venuste ko afashe iminota mike y'ubwo iminota ndiyongeraho undi munota wari umpaye ibiri ndafata itatu noneho nta kibazo rwose ubwo nzari umunota we nzawumwishyura ubutaha mu musozo kubera hari ikintu uvuze uti gikomeye cyane ntabwo nakirengaho niyo mpamvu ushatse gufata iminota wenda undi munota vuti Murashi yavuze ko hagati aho turebye nabi nako turi hagati ngo ya za jenoside ebyiri ku icyo kintu hari ibintu bibiri ingingo ebyiri mbivugaho mbere na mbere kuvuga ngo turi hagati ya za jenoside ebyiri ibyo byo harimo n'ikinyoma kuko ahubwo ubungubu turi no muri jenoside hari izindi jenoside zirimo zikorwa hari jenoside zirimo zikorwa mu Rwanda barakora jenoside bariya abantu bari ku butegetsi barakora jenoside sinzi niba twanavuga ko ari n'imwe irimo ikorwa cyangwa iki umuntu wavuga ngo barakora jenoside y'abahutu ntabwo namubwira ntabwo navuga ngo ya kuko iyo urebye ukuntu babayeho mvuze ko barimo bakora jenoside y'abatutsi bari mu Rwanda mbere iyo jenoside ntigeze ihagarara njyewe ndabivuga nahereye ryari mbivuga ntabwo jenoside y'abatutsi ntabwo yahagaze baracyayikomeza noneho ko rero turi hagati y'izindi jenoside ibyo uvuze uti abantu barapanga ibintu mu mutwe y'abandi ni ibintu koko nibyo ni ikindi kintu iyo ni ingingo ya kabiri nabivugaho hari ikirunga kubera iki kubera guheza abantu kumvisha abantu ko atari abantu ugakora uba uhonda ku gahanga uhonda ku gahanda mu kanya nabonye videwo y'ukuntu babuze abantu kujya iwabo bagomba kujya kwambuka Nyabugogo bagahekwa ariko baremera bajya kwambuka Nyabugogo batanyuze ku muhanda kuko imihanda ngo bayifunze abo bantu bagenda iyo ukomeza kugenda
udonda kugahanga k'abantu udonda kugahanga k'abantu udonda kugahanga k'abantu uburimo mu byukuri usa naho uburunda amavuta ahantu hashora kwa kumurira ni kibazo gikomeye cyane none tubihuje yego ibikorwa ubu ngubu tubihuje rero n'ibi bya moko urabona abantu bakubwira bati FPR ifashe neza abatutsi none nifashe neza abatutsi nduvuga ngo ifashe nabo abahutu mu Rwanda ndakeka ko icyo kintu kirahari mu mitwe y'abantu kirahari ariko mu byukuri kubifata gutyo ni nko kwa kundi twagiye dufata tugavuga tugafatira hamwe ngo abahutu bishe abatutsi ngo abatutsi barimo barica abahutu icyo kintu cyo kufata kuvangitirana nyamara rero iyo tubibaze njyewe aho kuvuga ngo abahutu bishe abatutsi nibyo kuko hari abantu bake bitwa biswe ngo abahutu byagiye kwica abandi bishwe abatutsi njye abo bahutu ntabwo mbita ngo abahutu nuko mu kinyarwanda ntabwo dufite uburyo bwo kugira ngo tushyire mu buke ariko nyamara burahari kuko njye aba bahutu mvuga uduhutu nushaka kutwite duke tubi tutubwa uduhutu twagiye kwica abatutsi hari udututsi natwo twica abahutu ubu bwo noneho ni ngombwa ko bigaragara ko ntabwo ari abatutsi bari ku ngoma sibo ntabwo ari byo ntabwo ari abishwe abatutsi bari ku ngoma hari abantu bavuye Bugande nibo bari ku ngoma ibyo rero bikanzanira kuvuga ngo ni ngombwa ko abantu bumva mu mutwe wabo ntabwo abantu barimo bahonywa kubera yuko ntabwo abantu barengana barimo barenganywa n'abatutsi n'abishwe abatutsi bararenganywa n'udututsi ariko utwo dututsi natwo ugomba kumenya ikidutera kurenganya abandi abantu bavuye Bugande baje bari bamaze imyaka hanze baraheze nabo batagira igihugu birumvikana ko baje bashatse kugira igihugu eske none se ubwo twakwemeza ko bo badafite inyota yo kugira igihugu nabo barayifite numva rero yuko mu kumenya ko ako gatsiko k'abantu bavuye Bugande kandi nabwo ni agatsiko tuvuge ntabwo mu mwanya navuze ngo abantu bavuye Bugande ni agatsiko k'abantu bavuye Bugande kuko ntabwo ari abantu bavuye Bugande bose ntabwo ariko ubu bafatanyije na kariya gatsiko ni agatsiko k'abantu batanarenze 50 wenda niba benshi barabije 100 nabo ngabo ariko ugasanga byitiriwe abantu bose twagerageza kujya kwigisha abantu gushyira mu gaciro aho kuvanga abantu tukagenda tumenya ko agatsiko ninde nande tugashyiraho amazina bahari tugashyiraho amazina tukamenya ko ari agatsiko ka Kagame na Nyamongi na Jacques Nziza nande urumva tukaba tubizi ubwo ikindi rero ikindi nakongera wenda kuvuga tugana musozo nuko ikibazo cy'amoko ni ikibazo ariko kikaba ikibazo umuti wacyo tukajya kuwushakira mu nkomoko y'umuntu ntabwo umuntu waremwe ntabwo yabaye umuntu bimwe tukavuga kare mu mwanya ariyo homo erectus homo faber homo sapiens ntabwo yabaye we ari umuhutu cyangwa ari umututsi ari umutwa ibyo ni ibishyashya byaje ejo bundi mu 1900 niho bije ni ibintu byaje ubundi nta n'imyaka 200 irashira ariko se bizakomeza gutyo ariko umuntu yari umuntu akaba ikintu cyarangaga umuntu ikintu kiranga umuntu ni iki ikintu kiranga umuntu kimutandukanya n'inyamaswa ni uko aba ashaka kubaho neza ariko ntashaka kubaho neza wenyine kuko inyamaswa ishaka sinzi niba inabishaka inyamaswa yageza kubaho neza yonyine iryo utundi ariko umuntu we ashaka kubaho neza akabaho akabana n'abandi neza nakabeshaho n'abandi neza none haje rero ingoma ni abantu ni udutsiko tw'abantu n'abantu bamwe
baje mubi yurebye neza abantu baje batangira bashyiraho ingoma ntago babaga bagamije kugira ngo babeshe abantu neza n'abana kenshi babaga ari nabarwayi bafite indwara zo mu mutwe zibisazi bumva ko bavumba gutegeka abandi bakabajya hejuru bakaba abandi bakabakorera bakabatunga byarimba mu gitondo akajya cyagafata ingabo ati muze tujye gutera iriya ntara hariya tujye kubambura inka zabo tugiye gutera nuko byagiye bibaho cyangwa se tugende twicuriye amwami tumusimbure nawe bari abantu be tubagire ntabwo ari abantu babaga bafite ikintu cyo kuvuga ngo barashaka kubeshaho abandi neza none ingoma rero ingoma zibeshwaho no biba zishaka kuramba zikabeshwaho kenshi no kurwana niyo mpamvu wumva ngo abantu bararwanira ubutegetsi nuko batekereza ingoma ntabwo batekereza kubana kubaho neza k'umuntu umuntu ubaho neza akagenda arushaho kubaho neza akabana neza n'abandi kuko kubaho neza k'umuntu bigengwa no kubana n'abandi neza ariko iyo utekereje mu ngoma ingoma zishaka kuramba ugasanga abantu barashaka ngo kuzirambisha none mu kuramba bakazana ibyo kurwana ibyo bintu byo gutekereza ingoma nibyo bintu tugomba kumurika bikarangira abantu bashaka kuvuga ngo barakora politiki cyangwa baragira gute ibyo bintu byo gushaka ingoma bikavaho ariko ingoma ziriho nko mu Rwanda ni ingoma y'igisuti iya ngoma y'igisuti nta kintu ushobora kwitegaho kizima ingoma y'igisuti ibifite muri ADN yayo kwica irica nta kindi kandi inureba FPR yaturutse Bugande bo bize kwica icyo bakora ni ukwica ariko si bo bonyine n'ingoma za kera zo mu Rwanda unazamuye ukagera gute ingoma zagiye zibeshwaho no kwica zikagezwaho no kwica zikazavanwaho no kwica ibyo bintu tugomba kugera ahantu tukabimurika bikarangira bikava mu mitwe y'abantu abantu bakumva yuko hari ubundi buryo bwo kubaho nk'abantu bakabaho neza abantu kugira ngo abantu babeho neza babane neza ni ukwimika ibitekerezo ni ukwimika ibitekerezo ibintu byo kurwana bikavaho ibintu byo kwikeka bikavaho bya bintu byo gufata abantu bose ukabashyira mu ipake imwe bikavaho bya bintu byo kubona umuntu ngo ndamubonamo umututsi oya uramubonamo umututsi kimubonemo umuntu urinda kujya kumureba amazuru ayo mazuru urimo urarebera mu ndorerwamo yashushanyijwe n'umuzungu utanazi yaturutse ese uwo muzungu uramuzi uwo muzungu uzi yari afite mu bwonko bwahari harimo amagara mangahe ntabwo ubizi ese uwo muzungu akurusha ubwenge niba yarakurushaga icyo gihe cyangwa niba yararushaga sogokuruza ariko wenda nanjye ubu ngubu nshobora kurusha umwuzukuru we cyangwa nawe aho yari ageze icyo gihe nanjye nshobora kuba mumurusha none si ibyo yavuze reka ni ukureba tugatanga urumuri noneho hari abavuga ngo ikibazo cy'amoko ni ikibazo cya politiki nibyo koko abantu tucyumvikanaho ni ikibazo kiremwa na politiki noneho aho tutumvikana ni abashobora kuvuga ngo ikibazo cy'amoko ngo kuko cyatewe na politiki ngo kizavurwa na politiki reka da ntabwo ushobora kuvuza igisebe amashyira y'icyo gisebe ntibishoboka ntashobora kuvuga ngo kubera yuko ngo amashyira ngo arimo ngo ava mu gisebe ngo noneho ngo cya gisebe nicyo kizayavura oya ntabwo bibaho cyangwa se ngo igisebe ngo kuko cyabyaye amashyira ngo amashyira ngo rero ngo ndayavuze igisebe ibyo ntabwo bibaho yego hari aho bakora ngo vaccine noneho bagafata ka virusi kakagera kateye indwara noneho bakagakoresha urukingo ariko kugira ngo bagakoreshe urukingo barabanza kakagera bakakanyunyuza bakagaca intege noneho bakakongerera izindi ngufu zindi zitari izako naho rero noneho na politiki niba mbasha n'abanyepolitiki na politiki nayo kubera ko yitera ayo mashyano tugomba kwica intege tukazana urumuri tukarema politiki nshya n'abanyarumuri nibo bazana batanga inzira zo kugira ngo abanyepolitiki bakabategura inzira zo kugira ngo abanyepolitiki babone bakore kandi abanyepolitiki ntibashobora gukora bonyine kuko hari izindi nzego nazo zijyana nabyo no kugira ngo abanyepolitiki bashobore gukora nta kuntu wakora politiki udafite abanyamakuru itangazamakuru rikora rihamye nta politiki waba ukora udafite itangazamakuru rihamye
nuva yuko nawe ugende ukajya ugakora politike y'igisuti cyangwa se igitugu idatuma abantu bavansa nibindi nibindi udafite abantu batekereza abantu batekereza bakora akazi ko gutekereza bagakora akazi ko gushakashaka ari ubushakashatsi nyabwo atari bwa bundi kandi bwigenga atari bwa bushakashatsi bwo kuvuga ngo turashaka gukigikira ingoma kugira ngo irambe kuba abakora ubushakashatsi bagahimba ibintu kugira ngo bashyikire ingoma irambe hano iburaya turabibona hari abashakashatsi bahembwa muri za university birirwa babeshya ibintu bagahimba imibare bakabemba ibintu ngo kugira ngo bashyikire guverinoma zabo mu byo barimo bavuga muri za covid ntabwo ari ukuvuga yuko ibyo ibya covid wenda uko babivuze ariko bahimba imibare bakajya guhimba ubushakashatsi bakahimba n'abashakashatsi bahemba bari muri university twemera bafite amadoktora n'amaki hari abantu rero bagenda gutyo bakajya gukorera ingoma bakorera kugira ngo zirambe twebwe dukenera abantu b'abashakashatsi bigenga bigenga abantu bakora babatekereza bigenga ibinyamakuru byigenga nk'ibi ngibi bya radio urumuri bitavuga ngo birimo birakorera ishyaka runaka bon nibirebire reka mpinire ahangaho iminota yanjye itatu ndabona irangiye nanze gusa mujambo kubera ko harimo rwose ibintu bifite akamaro kandi byumvikana rwose cyane cyane ko n'abantu nabonaga barigenda bandika bavuga ari nk'uwavuze ati ati un très bon point ntabwo abatutsi bose bamerewe neza ntabwo ukomatanya ibintu rwose bigaragara rwose nyine byaza amaze kumva ko uvuze nyine ko tutagomba kwitiranya ngo tuvuge ngo ngo abatutsi mu Rwanda kandi atari byo bigaragara ko atari byo ko nabumva ngo bari mu bwoko bw'abatutsi nabo ubwabo barimo kuharenganira cyane rwose ingero twaza dufata nyinshi cyane tuzuga hano kuri radio urumuri ndagira rwose no mbashimire mwembi ko rwose mwaje tukaba twatanze ibitekerezo byiza ntekereza ko badukurikiye nkurikije ibyo bagiye bandika nabo byagiye bibagera ku nzoka bikaba bifite ikintu byabazamuyeho ikintu byahubatseho reka rero tube duhagarariye cyangwa ducumbi cyangwa ikiganiro cy'uyu munsi hanyuma tuzagisubukure ku wa kabiri w'igitaha muramukeho neza rero abari mu Bubiligi bwana Venuste Hurotimana nawe bwana Francois Munyabagisha umugoroba mwiza iwanyu mutangiye kugutangiye ubworoba bwanyu ndabona mutangiye gukoroba